Abakobwa bafite ubushyuhe n'abasore bafite ubushyuhe. Kasongo mbona wewe songa riba. Mfunguka mfunga n'amatwi. Gira vuba ngende, gira vuba ngende. Se kuba uri gutegeka bite byawe? Sinturi uwanjye. Ndagira ngo nkubwire rero. Mbwire se kandi ugiye kumwe. Iki? Gira vuba ngende. Bwira ngende. Ntabwo uno munsi make. I don't want peace. Ntabwo uhari? Ntabwo uri buze kumbona. Ugiye kujya ako kana. Ugiye kujya he? Ntabwo mari. Nyine ndakubaza niba uda. Nagiye mu kwezi. Gashwingi. Wagiye mu kwezi. Nkaba ndi kukureba aha ngaha se. Ukwezi hako nuka numva no ku maradiyo ku kwezi kuba kure. Wagiye mu kwezi wowe wagiye mu hehe? Wagiye ntukambwira ubu. Umva nkubwire, nagiye mu mihango rero ubwo urumva ntabwo byashoboka ko nijoro ngiye nawe tuza kubonana. Wagiye mu mihango. Nagiye mu mihango. Ngo nijoro? Ngo nijoro ngo ntabwo tubonana. Ntabwo tubonana, rero tubonana gute kandi nagiye mu mihango. Imihango se ibyo ni ibiki? Numva wayijyamo utayijyamo. Umbwira kujya ako ubundi usigaye urengwa gute? Urengwa gute ku buryo umbwira ngo wagiye mu mihango? Ubwo bivuze ngo ntabwo ngurongo. Ngo nyine ngo ntabwo ngurongo. None se jewe wanshakiye kuzazingira agatobero kabikabona no kuruhuka. Se none usigaye usuzugura gutya. Kujya mu mihango ndikumva ntabwo birenze kandi n'abana dufite barahari pe. Nyine ndabaza icyo nkubaza ni kimwe. Ntabwo kuba ko wagiye mu mihango ntabwo ngurongo. Ntabwo uri bubikore none se wabikora gute? Kandi nayigiye. Wiki? Umva wayijyamo utayijyamo ngomba kukurongora. Ibyo by'imihango kwanza ibyo ntabwo bindeba. Ibyo uvuga rero ntabyo gusa icyo nzi cyo ni uko umugore wagiye mu mihango ataba yemewe gukora biriya bintu kandi sinzi impamvu iminsi ibiri yakunanira kutihangana cyangwa iminsi itatu ntabwo ari ibintu birenze ku buryo utakihangana. Ukumva ko njye naba ariyo minsi ngahe narakurongora? Ubwo se nkaba naragushakiye iki? Gusa ubwo birenze nyine naba naragushakiye iki? Mbabarira. Oya ibuka neza njye nkukura iwanyu. Njye gufura mbabarira dore n'umugongo uri kunyirira rero njye nta mbaraga mfite rero zo kuza kuhena hariya nibyo ndimo bitaragira ngo nje ngo Umva nkubwire ntitugorane ngwino hano. Ngwino nese ngwino icara hano nkubwire ngwino hano. Kasongo yeye Mombali nanga Kasongo mbona wewe tujye tuganira wenda hari igihe kigera wenda ukareba umuntu mukamusuzugura. Mbabara mbwiza ukuri pe sibyo? Mbabara mbwiza ukuri ngo ngihangane ngo iminsi itatu. Ndabizi nta nubwo uheruka kuma. Ntabwo uheruka kuma we none nashaka kumbwira ngo ngiye ngo nihangane iminsi itatu. Ariko mani ariko nta nubwo ushima mu gitondo ntabwo aribwo twe turi kumwe. Mu gitondo wambwiye ngo dukoreshe agakingirizo ubundi usigaye utinya ko nagutera inda koko. Usigaye utinya ko nagutera inda. Ehe, ushaka kubyarana n'abandi ukazana umwana agahita nderera abandi. Okay, birumvikana. Ese ni ndabikubwiye. Kukubwira ati none se ubundi igihe wanshakiye kudongora gusa. None se kamubaza hari ikindi kintu ukora aha ngaha? Ntabwo noza ibyombo nka korupore ya myenda ku izina reba ibishyimbo binacaniye hariya. Uri kumva? Ese si inshingano zawe kugira ngo nkurongore guhera mu gitondo saa 11 kugeza saa 2 ntabwo ndipfunda uzaba se. Nyine reka nkubwire. Reka none nkubwire sibyo? Umva ibyo byo ariko mu matwi yanjye nongeye kunzanamo ngo muri mu mihango ngewe. Reka tubyoroshye. Uzongera kumbona kuwa kane sibyo? Kuwa kane. Ego. Okay, mu gihe utari kurongorwa kano kanya mu mama wawe nsubize inka yanjye njyewe nyijyane mu rundi rugo babanije umukobwa wawe cyangwa se ugende uzane muri umuna wawe. Bagutize ubundi wowe urankunda cyangwa ntabwo ngukunda ariko nuko ushaka kunzanaho ibintu by'imikino. Bagusubize inka se ari umuntu wigeze kugwatiriza ngo uyijyane? Nahatirijwe n'umutima wanjye. Hatirijwe n'umutima wanjye wishaka kunzana wicaka kumbwira njyewe ngo ntabwo ndi bukurongore njyewe. Tujye tuba abantu ngo njyewe ngo nzageze kuwa kane. None shamani nubwo wabyanga nubwo wagira gute ntabwo mama none se ubu urushako rutangiye kwicuza njyewe icyo nagushakira uri kwanga ko tugikora ngo urushako rubi. None se sindi mu mihango. Ubundi se ujya mu mihango ufite umugabo kubera bivemo rero jya bivemo kano kanya kwanza tugende tunamereza kwanza njyewe bya bindi nakubwiraga mu gitondo twari turi kumwe nimugoroba ejo nijoro wandaye. Nk'ubu kwangiye ngiye saa sita nkajya mu mihango kuba nkubwira ko nijoro tutari buze kubona ubwo urumva ari intambara. Iyo mihango yawe ujye uyibwira nayo ireke kuza kandi izi ko ufite umugabo. Mbese okay, mpa amafaranga njye kugura indaya. Mpa amafaranga njye kugura indaya. Nyine mpa amafaranga njye kugura indaya. Ibyo bigutunze se? Ibyo bigutunze. None seseme mbabarira mumenye ko tutari. Yes, ngutera iseseme. Umugore wanjye singumutera. Umva baze nkubwire. Ibyo ukora byose ntabwo mbyitayeho, uri kunyumva neza. Ukora ibyo ushaka. Ujya mani nka ya nyoko. Umva nkubwize ukuri. Ayo mani nka ya nshakiye uzabimbwira. Ngiye nagushakiye bisa babarira. Buretse mama wa nanyira njye wungaye. Inka yanjye agomba kuyisubiza njye kuyigwatiriza paka nanjye mbonye umuntu ndi burongore rino joro. Umva nureba ayo mahandi wihaye nka mama wawe baciye umunsi nako mungiye mwese ndabatimbagura bahita mubibona. Agomba kunsubiza inka yanjye buretse. Ibintu mwihaye byo kuzajya inka yanjye imirondora nyoko okay. None njyewe naragushatse ngo nkurongore wa muginga we. Cucu mama wawe buretse aranawaraje arambona. Birango yihaye ngo ngagira amahane ndamutimbagura. Mbona wewe mobali nangae. Atalia mama yake kama naye. Eba nange. Katonda wa maanyi, Katonda wa kisa. Akawumbi k'embo. Friday. Kasongo ye. Uyu muyaga suratuma bya. Mobali nanga. Ye mwiriwe. Mubyeyi wiriwe. Wiriwe mwana. Bravo. Uraho neza. Wino. Woroshye mbanza nkiri bitajya kuri. Hinganze. Hello. Wala kalo. Hello. Hanise mwana. Ko mbona uje warubiye wariye akarungo uruka bumbujije no gucanira inka. Gucanira? Nari ndiho ncanira inka ukabumbujije unkweshamiye. Uri kuyi ni umva yicanire bwa nyuma ko ngiye kuyitwara. Uye byagenze bitese kandi. Reka nkubwire. Iyi nka nayiguha, iyi nka sinayiguhaye ukaba umukobwa wawe. Siko byagenze? Ndabaza ntago inka nayiguhaye ukaba umukobwa wawe. Iraha nyine ni inkwano y'umukobwa wawe. Okay. Nukama amata ukanywa. Ni wari wararwaye ibirwara niba ari ibyakoshi niba ari ibikini byarakwisha ubu ngubu. Mbere byo mbwira wijya kumbwira. Nuri gutoha nk'akana kakivuka. Nuri gutoha. None se ni ibiki byabaye? Egera hano abaturanyi batazavaho baba. Mbwira ndumva buse. None umukobwa wampaye kuva twabyarana bari abantu uko ari babiri imyaka 8 yose irihiritse mukoraho akambwira ngo ndi mu mihango akambwira buri kanya ngo ndi mu mihango n'ubu nari ngiye kwigira hehe mu kazi. None se uwo mukobwa cyangwa baramuroza? Njyewe nakumbwira kwanza ngo ibiki nawe wigira umujinya umuntu abanza areba icyo kibazo afite. None se mubyaranye abana bangana kuriya ntiyigeze akubwira ubwo burwayi cyangwa yagiye muri bimwe ngo niba ari bya napo na napo bimwe ngo bibabuza kubyara. Ye hari igihe babijyamo bagahurwa abagabo cyangwa agaturuka ku itariki ya mbere byo atonya nk'imbwa nuko aho ntiyaba yaragukwepye akabijyamo. Ibyo umva ibyo nago bindeba ukumva neza icyanzanye no gutwara inka uri kumva. Ariko se hoya yewe hoya ariko se hoya yewe reka kubwira uko tubikemura henga. Umva nkubwire ikintu warashya henga umva nkubwire kuntu bimeze orosha nkubwire ibintu biriho ni bibiri ndatwara inka yanjye naho uzaza gutwara umukobwa wawe. Orosha nkubwire uyitwara inka mwana wanjye ahubwo ikiza tugende gake njye kureba ikibazo uwo mukobwa afite. Uraramuka wibeshye ntubikemure. Ndabikemura mu mwanya w'umukobwa wawe. Tugende uraharara niba baranamuroza umuntu azajya kumuvuza tugende rwose. Njye na bira bintu by'umukobwa wawe umva nkubwire cyangwa yabonye undi mugabo uri kumushuka. Ariyo mpamvu nje gutwara inka yacu. Wakomeza kuvuga iby'abagabo none ugahita intwara. Oya umva nkubwire. Umva nkubwire igishobora abagore b'iki gihe. Uriya mukobwa n'ubundi ndamuzi yari nyiragashinga ihembe. Umva nkubwire nkugire inama. Yego mwana we. Yego. Ntungongera kumukoraho agatera imigeri, ukamukoraho agatera imigeri. Umwihorere wicecekere winyonyombere wiyizere unyirareze. Nze nkuraze. Uzo ndaze nyine.